niriwe nizere ko meze neza reka hano turi mu Bugesera reka dutangire turimwe n'abantu hano ngira ngo nkuko muri kubibona reka batangire batwibwira batubwire ni nibyo bahinga hano niriwe neza nitwa Dusengimana Jean de Dieu nkaba nkorera hano mu ifamu muri Grace Farms Limited ikorera hano mu Bugesera mu ntara y'Iburasirazuba hafi y'ikibuga cy'indege tukaba duhinga dragon fruits reka na mugenzi wanjye akabibwira kwa Bishuti Anastase nkaba nkorera muri ifamu Grace Farms Limited ikorera mu karere ka Bugesera dukora akazi ko guhinga bino bihingwa noneho uratubwira kino gihingwa ni ikihe bagihinga gute kera gute kingana gute usobanure nk'abantu batabizi iki gihingwa rero bakita dragon fruit mu rurimi rw'icyongereza ikinyarwanda ntabwo nzi niba ari izina ryacyo nabona ariko ni igihingwa cyera imbuto ziribwa kandi zikaba zifite n'intungamubiri nyinshi aha rero nk'uko mukibona kiba kikiri gitoya ubundi kiza ahangaha twaje kugitera ahangaha gihera hariya mu mutabo niho kibanza kigashyirwamo mu gihe cy'ibyumweru bitatu cyangwa ibyumweru bine kugira ngo kibashe kugira imizi kuvuga uru ni urugeme rwacyo rwahereye hariya mu mutabo rubanza rugira imizi rumazemo icyo gihe cy'ibyumweru bitatu hagati ya bitatu n'ukwezi tukizana hano tukagitera hano iyi ni inkingi mureba ikozwe na harimo amaferabeto ikozwe na sima iyi ngiyi tuyikora kugira ngo izabashe kuzamukiraho cya gihingwa cyacu rwa rubuto rwacu iyo rugeze hano hejuru ni handi mubona turi buze kubigeraho imbere aho mubona byiheta bikajya ku gipine noneho bigatangira kubyara imbuto kikaba gihingwa rero hagati y'amezi 9 na 12 kiba gifite imbuto kigasarurwa igihingwa gifite intungamubiri nyinshi ni ukuvuga mu kugihinga se mushyiramo ifumbire hajyamo amazi menshi mbese mukoresha iki kugira ngo kibe cyakura ego dukoresha ifumbire nk'uko mubibona hano hagiye harimo ifumbire iyi ni ifumbire ariko ibivanze n'itaka risanzwe ntabwo rikoreshwa ifumbire nyinshi ariko amazi gikoresha ntabwo ari menshi cyane ubundi ahanini hano dukoresha amazi y'imvura iyo ari mu gihe cy'izuba imvura yabaye nkeya hari amazi tuba twashyize mu kigega nayo aba ari ay'imvura kamera tukaza nyuma kugenda tubyuhera mu gihe izuba ryabaye ryinshi ariko ntabwo dukoresha amazi menshi twaramuka twabereka ku bikuze iyi ni imigozi ifata igihingwa kikabasha kugenda kizamukira ku nkingi kugira ngo kitabasha kujya ku ruhande cyangwa se kikagaruka gutya kizazamuke kigere hejuru kiri ku nkingi neza nk'uko mubona hano igihingwa cyacu cyaragiye kirakura iyi ni ya migozi nk'uko uyibone yagiye ikomeza kugifata kigera aho kizamukiramo hano kimwe kigenda gutya ikindi kigera muri direction zitandukanye iyo kigeze aha ngaha rero kiba kiri hafi gutanga imbuto ariko mbere y'uko tubona imbuto hakabanza hakazaho indabo ubu iki kimaze amezi angana iki ngiki wakibara mu mezi atandatu atandatu kabisa atandatu cyangwa arindwi ariko kiba cyafite urugendo rwo gukomeza kuguma kuza kikabyara abana hano niho uzabona hajeho urugero nk'ahangaha aya ni amashami ya branches n'ahangaha hazagenda hazaho n'andi nubwo biba byiza iyo uretse nk'amashami nk'atatu akaba ari yo akomeza
Hano ndabona hameze nk'ahakase. Iyi hanga twara hakase. Kuya igihingwa kigezaho kirenga ipine. Bisaba ngombwa kugikata kugira ngo gikomere kibashe kubyara ya mashami yo ku ruhande. Ya mashami ni yagenda rero akaza hano ku ruhande gutya indyariya. Andi hano gutya. Ni mugaruka nyuma y'amezi nk'abiri cyangwa atatu ushobora gusanga hano hazamutse. Imbuto zaraje. Ni imbuto ziriho. Hanyuma iki ngiki ni iki? Iki ni igipine dukoresha ariko wavuga nk'ariko nk'igitanda gituma bifataho kugira ngo nikigera hano hejuru nk'uko nababwiye gihera hano hasi kikazamukira hano gutya cyagera hano none bikaba ngombwa ko kigaruka gutya cyera kiza gutya cyera kiza gutya gutya byara imbuto imbuto saruwa ziba ziri hano gutya ni hano hejuru ubu ngubu hano nawe ashobora kuzaho umwana cyangwa se ishami nk'uko twabonye ariko ayo mashami yanga ntabwo tuyemera yuko agumaho nayo murayakata aha ngaha turayakata kubera iki aha ngaha yaba ari gucura vitamine ibiri hejuru kandi hejuru niho tuba dushaka yuko haza imbuto hakazaho n'amashami kuko bigiye biza aha ngaha byabyara umusaruro mwiza hejuru none se ko narindi kukubaza ni nk'izihe mbogamizi mwahuye nazo muri guhinga kino gihingwa cyangwa se mugihura nazo n'ubu ngubu mu mbogamizi duhura nazo kuri iki gihingwa ntabwo ari nyinshi cyane ariko iyo gihuye n'amazi menshi akuru kizana ibara ry'umuhondo urabona hano ni icyatsi igihingwa kirasa nk'icyatsi nyacyatsi koko iyi ni egizampure cyangwa se urugero ubwo cyahuye n'amazi menshi kitakibora kigahindura ibara kikazana ibara ry'umuhondo ubungubu hano gutya iyo gihuye n'izo mbogamizi biba byiza ko ukataho gutya ukagikataho gutya ugakuraho ibi byose byagize ikibazo noneho hagasigara uyu muzi wonyine reka mbiberekeye kuri iki giti nako nabyo byagiye bikibaho urabona nk'aha kuri iki giti hano dufite umuzi wonyine w'igihingwa aha ngaha cyari cyarabaye umuhondo dukataho gutya noneho hasigara iyo umaze kugikata urongera ugashyiraho itaka neza gutya ubwo kubera iki ko kiri umuzi w'umuzi uyu muzi niwo ugaburira iki giti cyose ubwo izindi mbogamizi navuga ntabwo ari nyinshi niba nta zindi mbogamizi urebye n'icyo giti iki gifite amezi hagati y'atandatu n'arindwi gishobora kuba cyurana imeze nk'atatu kuko twabwiye gishobora kwera amezi icyenda cyangwa cumi n'abiri bitewe n'ubutaka cyangwa n'ikirere cyane kuko iki ari igihingwa cya mbere tugihinze bwa mbere kuri ubu butaka bw'inaha dutegereje kureba hagati y'ayo mezi kizera ryari twakomeza tugatembera mukagenda mureba byarakuze ni byinshi ariko hari ibindi bintu nagiye mbona biteyemo hano ushobora no guteramo iyindi myaka urugero nk'ibigori ikigori wagiteramo hagati ibi ni ibigori mu cyongereza ibyo bita mayizi ubu ni ukuvuga ngo bishobora nabyo kweriramo hano hamwe na cyane rwose n'ibi ngibi kandi ntibigire ikibazo cyane rwose pe yaguteramo n'ibishyimbo ibishyimbo urabizi ntabwo bigenda ngo bibe birebire cyane ikindi navuga wenda urabona nk'iki gihingwa gisabwa yuko kigira izuba rihagije kikabona n'igihe cy'imvura kikabona n'imvura ihagije ntabwo rero
watiramo ibintu biza bigatwikira bigatuma igihingwa kitabona izuba rihagije. Murakoze. Namwe murakoze cyane kudusura. Ubwo tuzagaruka. Nk'uko mwabibonye ngo tuzagaruka byeze tuze gusarura tunabiryeho twumve uko bimeze. Watubwiye ko biryoha. Biraryoha cyane. Ubwo rero tuzaza nka nyuma y'amezi atatu ndibaza. Yego muzaze tubaye kabisa. Murakoze cyane. Namwe murakoze kudusura. Asante. See you in the next video.